Hakose Rugema noneho yarakwishe. Aho ndabyiyumvisha pe. Yarakwishe. Yagiye rwose, yagiye. Watabawe nande? Uzi se ko yaragiye kunyereka ahantu mama ari? Washoboye kumurwanya? Twagiye, mbona ncishije ahantu mu ishyamba. Ndamubwira ati: "Se ko turi guca ahantu hateye ubwoba, nkaba mbona habaye kure, bite? Turagerayo ryari?" Akajya ambwira ngo: "Ndaje, ndaje makwereke," ngo ni hari imbere, ni hari imbere. Noneho twageze ahantu, ndamubwira ati: "Ruge, ndumva inyota nyinshi, reka turuhuke." Dukimara kuruhuka, njye nari nicaye, ahagaze imbere yanjye, arambwira ngo: "Ngwiye muri ufite inyota, ngo reka nguhe jus," ngo nayitwaje. Yari afite akabaga mu mugongo, akuramo jus, arampereza, nsomaho. Rero ndamubwira ati: "Uretse gato, ngiye kwihagarika." Urumva ntabwo nari kwihagarika imbere ye. Ndamubwira ati: "Reka manuke gato." Yesu we, Mana yanjye we, ndagushimye. Ndagarutse, nkigera ahantu Rugema namusize, basanga Kamarade na Emile. Ndababwira ati: "Se Rugema agiye he?" Karabacitse. Ka gakapu yari afite, hari harimo umupanga, hari harimo icyuma. Mpise mbona ko kimfiteho Babwira. umugambi. Mbabwira, mbabwira. Ni ukuvuga ngo iyo Kamarade na Emile batahinduka, aba yanyweye umutwe. Kugutsinda muri iryo shyamba. Dati, kubera Imana kuko itahagobotse, mbabwira kandi mwumva namwe. Ariko igi ryahanuye inyoni iyo ngiye guherekeza, ibyo byose byari kubaho, ariko Imana yahagobotse kweri. Imana yagobotse. Cyusa. Imana yagobotse. Buriya bakamarade zabitura ikigo. Imana dusenga irakomeye. Oya, oya. Kugeza n'ubu ntabwo ndi Rugema. Ntahagijwe no kwica data, ashaka nanjye kunkura ku isi. Mbabarire, mureke njye kuryama. Wagira ndi kurotana n'ubu, ntabwo nari nizera ko icyuma n'umupanga Oya. ndabyiboneye n'amaso yanjye. Ntacyo baye, genda ujye mu cyumba cyanjye uruhuke, sibyo? Genda, ndaje, ndaje, ndaje ngurebe. Uraza kumbwira neza uko byagenze. Mana yanjye. Ariko banza ari amasengesho ya mama yamutabaye. Gusenga ni Tega amatwi wumve. Iyi mikino ya Rugema urayirambiwe. Bakunzi b'inzu y'umusaraba, se musaza wa Iribagiza agiye gukora iki ko tubonye avuze ati imikino ya Rugema arayirambiwe? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Rero bigiye kuba byaranga iyi episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi. Rero nimba tubashije kuba twagirana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza umanuke aho hasi muri comment, ushyiremo ibitekerezo byawe. Niba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba bakurikira filime Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza kuri ino nshuro yari agiye kuba yakicwa na Rugema, ariko Imana yaba yatabaye, Emile na Kamarade baragoboka Rugema amaze kuba yakitegura kwica Iribagiza, kubera ko jus yari yamuhaye yari amaze kuyishyiramo uburozi kugira ngo Iribagiza naza ayinywe. Kandi Rugema yari yitwaje n'ibindi bikoresho byinshi cyane, yiteguye uyu mwana kumwicira mwari ririya shyamba, kubera ko yari afite umuhoro ndetse n'icyuma cyo kuba yatera Iribagiza. Rero nimba nawe wizera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, kubera ko imigambi ya Rugema yose yabashije kwangirika, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko tubonye ko ibitangaza by'Imana bibashije kuba byaba. Burya imigambi y'abantu siyo y'Imana, kubera ko Rugema ibye yari azi ko agiye kuba yakica umwana w'umukobwa Iribagiza, kubera ko yari amushutse ngo agiye kumwereka mama we mu cyaro, ariko ntabwo yigeze ahamugeza. Ni imigambi yari yarapanze na Fabiola yo kuba yakica uyu mwana w'umukobwa, ariko ntabwo. ntabwo yigeze ayigeraho, kandi Iribagiza we ntabwo yigeze areba kure ngo arebe Rugema, kubera ko yibutse buri kintu cyose ngo arebe Rugema yakoreye iki ababyeyi be, kubera ko Rugema ntabwo ari umuntu mwiza wo kwizera kandi kuva na mbere hose. Noneho kuba Iribagiza anibuka buri kimwe cyose, akaba yibuka ko Rugema ari we wishe papa we, yari amugiriye icyizere cyo kuba yagenda ngo amwereke mama we ahantu ari, ariko Iribagiza ntabwo yigeze abyitaho cyane ko Rugema ashobora kuba yamwica, ntabwo yigeze abitekereza. Rero Imana niyo yabashije kuba yakohereza Kamarade na Emile, kubera ko bari bamubujije kujyayo, akanga akaza hano, akaza akareba Rugema ngo bagiye kureba bareba mama we, ariko ibintu byari bimubayeho ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko Rugema yari afite imipango yo kumwica nubwo itabashije kuba yacamo. Imana yohereje abamarayika bayo babasha kuba barinda uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, kubera ko Emile na Kamarade burya ni Imana iba ibohereje kugira ngo baze kuba barinda uyu mwana w'umukobwa. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane. Filimi yacu itangiye kuba yagana aho tugiye kuba twakomeza tureberaho ibindi bigiye kuba byaranga filimi yacu, kubera ko ni ibintu byinshi cyane turaza gukomeza tureba, kandi birabasha kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi z'umusaraba, kubera ko tumaze kubonamo ibitangaza hano muri ino filimi, ibintu biri kugenda biryoshya iyi filimi, kubera ibitangaza biri kugenda bizamo, kuba Kamarade na Emile bakomeje kuba bakita kuri uyu mwana w'umukobwa wari wanze kumvira indoto za Emile ndetse na Kamarade, kubera ko bari bamubujije kugira ngo aze hano kwa Rugema, bari bamubujije ariko arangara abasuzugura. Ariko mwari mubonye ibintu byari bimubayeho ko atari ibintu byiza, kuba Rugema yari agiye kuba yamwica ntabwo byari ibintu byiza cyane. Rugema ashaka kwihorera kubera ko adashaka ko iyi mitungo yose iba iya Iribagiza, ahubwo ashaka ko iba iye, kugira ngo Iribagiza atazihorera ngo amushyire mu mategeko. Niwe ushaka kuba yaba yakica uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, kugira ngo bace musaza wa Iribagiza intege, kugira ngo atazabasha kuba yabaka iyi mitungo barimo, kubera ko iyi mitungo barimo ntabwo musaza wa Iribagiza abizi neza nimba ari iy'ababyeyi be, ariko Iribagiza yamaze kuba yabyibuka. Rero urumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, itangiye kuba yazamo ibindi bintu bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagirana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandaho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko tugiye gukomeza tureba se n'iki kiraza gukomeza kiranga iyi filimi yacu, kubera ko dusize musaza wa Iribagiza ahize ati: "Dore Rugema ndetse na Fabiola bagiye kumbona, kubera ko imikino ya Rugema ndayihaze." Se agiye kuba yakora iki? Byose nibyo tugiye kuba twareba. Gusa jya aho hasi muri comment ubashe gushyiramo ibitekerezo byawe by'uburyo wabonyemo filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu bishimishije hano muri ino filimi hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko musaza wa Iribagiza nawe agiye guhaguruka agatangira kuba yakirwanira, kubera ko Rugema yari amaze kuba yabatesha umutwe, amaze gutesha umutwe uyu muryango wabo, kubera ko yishe mama we, yishe papa wabo, asiga mama wabo. Kandi twamaze kubona ko mama wabo, nubwo ari mu cyaro, ari umugore wa gatatu, Rugema nta kintu yakimarira. Rugema yabashije kuba yamwangiza, yamuhaye ibirozi bituma atakibuka. Rero uri kumva ko Rugema ibye bitari byiza cyane, niyo mpamvu akomeje kuba yashaka kuba yakomeza kuba yakica kugira ngo yikingire ikibaba, kugira ngo batazabasha kuba bamufunga, kubera ko yishe ise wa Iribagiza akaba asigaje mama we, nawe nubwo ari mu cyaro, nawe afite ubumuga bukomeye cyane, kubera ko yaguye mu mpanuka y'imodoka ise apfiramo. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane bigiye kuba byakurikiraho, kuba musaza wa Iribagiza agiye guhaguruka agashaka buri kimenyetso cyose kibasha kuba cyashyira hasi Rugema, akabasha kuba yagikoresha kugira ngo azabone uko ajyana Rugema mu mategeko, kubera ko musaza wa Iribagiza ntabwo yari abikurikirana cyane, ariko kuri ino nshuro, kubera ko imikino yayirambiwe, uri kumva ko Rugema ke kagiye kuba kashoboka. Bagiye kuba bamujyana mu mategeko, bagiye kumurega kugira ngo azabashe kuba yahanirwa buri kimwe cyose yakoreye uyu muryango. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane musaza wa Iribagiza atangiye kuba yatekereza, kubera ko musaza wa Iribagiza afite ububasha kandi bwo kuba yatangira kuba yarega, kubera ko twamaze kubona ko uriya musaza papa Kamarade azi ukuri kose, bashobora kuba bamwifashisha akabasha kuba yajya kuba yashinja Rugema mu rukiko, kubera ko niwe wabonye biriya bintu by'impanuka biba, niwe wari uhari, niwe ufite ubuhamya bwa buri kimwe, kandi niwe twabonye ko hasi yasigiwe n'imiti ivura Iribagiza, kubera ko Iribagiza yari yaribagiwe buri kimwe. Ariko twamaze kubera ko uriya musaza papa Kamarade dogiteri ari we muntu wari uzi buri kimwe cyose cyo muri uyu muryango. Rero uri kumva. Urumva ko Rurangirwa yegereye uriya musaza Papa Kamarade, bakabasha kuba baganira, akamubwira amateka y'ababyeyi be. Uri kumva ko byamufasha kubona ibimenyetso vuba, kandi uriya musaza yemeye kuba yaba umushinjacyaha wo kuba yashinza Iribagiza, yo kuba yashinza Rugema kugira ngo abashe kuba yakatirwa, kubera ko Rugema ntago ari ibintu byiza akora, ntago ashimisha abantu benshi hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu, bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bayikunda, kubera ko tugiye kubonamo ibindi bintu bikomeye cyane. Kuba Iribagiza yari yanze kuba yakumva, akaba yari agiye kuba yapfa kubera ubujiji bwe, kubera ko bamubwiye akanga kumva, kandi yari yanze kumvira Kamarade. Uri kumva ko rero Iribagiza yari agiye kuba yakizira, kubera ko bari bamuburiye buri kimwe cyose kugira ngo abashe kuba yarokoka, ariko Imana yakoze ibitangaza bikomeye cyane, abasha kuba yarokoka uru rupfu Rugema yari agiye kuba yamwica, kubera ko ari urupfu rutari rwiza cyane, kuba yari amaze kumuroga, yari aramutera n'icyuma, yarangiza akamusiga hariya mwari ririya shyamba. Ariko Imana yakoze ibitangaza, Kamarade na Emile babasha kuba bafata Rugema atarica uyu mwana w'umukobwa. Rugema nubwo yaje kubacika, kubera ko Kamarade na Emile nabo bari bamufitiye umupango, bari barimo bamuhiga cyane, kubera ko bashakaga kumuhata ibibazo kugira ngo noneho avuge aho mama Iribagiza ari, kubera ko nabo nta makuru bafite, nibo baba bari gushaka kugira ngo bazabone uko babwira Iribagiza ko mama we akiriho, kandi twebwe twamaze kubona ko Iribagiza nawe arimo amuhiga. Urukumva ko rero ari ibintu byiza cyane kuba Kamarade na Emile barokoye uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, ariko nubwo Rugema yabacitse, ariko baracyafite imipango yabo yo kuba bafata Rugema bakamushyira mu kiduke cy'amazi, bakajya bamukubita, bamudubika mu kiduke, bakamunywesha amazi kugeza igihe avuze ko aho mama Iribagiza ari. Rero urumva ko ari imipango myiza cyane. Nimba nawe ushyigikiye Kamarade na Emile, jya hasi muri comment uvuga ati: "Dushyigikiye Kamarade, Rugema abashe kuba yahanwa," kubera ko ibyo atari ibintu byiza cyane, kubera ko ibikorwa bye ntabwo bibasha kuba byashimisha abantu bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, banza uri kandi ubundi dukomeze kubana ibintu bimeze neza, kubera ko turi kugenda tubonamo ibintu byinshi cyane hano muri ino filimi yacu bikomeje kuba byanezeza abantu benshi bakunda iyi filimi, kandi turakomeza turebera hamwe n'ibindi bintu noneho nyamukuru bigiye kuba byaranga filimi yacu, ibintu biraza kuba byakurikira noneho muri episode iraza, kubera ko nibyo tugiye gutangira kuba twarebera hamwe, kandi ni ibintu bikomeje kuba byashimisha abantu benshi cyane, bikomeje kuba byazamu hano muri ino filimi binatungurana, kubera ko turi kugenda tubonamo ibintu byinshi hano muri ino filimi biri kugenda bitungurana, kubera ko tutari tuzi ko Iribagiza yakanga kumvira Emile ndetse na Kamarade, akumvira Rugema, akamushuka ati agiye kumwereka ababyeyi be kandi ari ukubeshya. Uri kumva ko rero ibintu bitangiye kuba byagera ku rundi rwego, filimi yacu itangiye kuba yahinduka, turagenda turebamo ibintu tutari twiteze ko turaza kuba twabona. Simbi we yatunguwe no kubona umukobwa hano mwa runo rugo kwa Rugema, avuga ati ni mukuru we. Byamutunguye cyane kubera ko atari azi ko afite umuvandimwe, kandi twebwe twamaze kubibona ko uyu mwana w'umukobwa yaje Isimbi igihe yari yaragiye, bavuga ati ni umuvandimwe wa Isimbi, ariko ntabwo byigeze bimugendekera neza, kubera ko yasanze uyu muryango Fabiola ndetse na Nyiranambara bakora ibintu bitari byiza cyane, kubera ko bashakaga kuba bakica Iribagiza ndetse na musaza we, ariko kuri ino nshuro bashatse kumushyira mu mugambi we wabo arabananira, niko kongera kwigena. Ariko kuri ino nshuro yagarutse ahura na Isimbi, babasha kuba baganira, kandi Isimbi we twamaze kubona ko nawe yahindutse, atagishaka kuba yagendera mu migambi ya Rugema ndetse na Fabiola. Rero ni ibintu byababaje Fabiola ndetse byanamubabaje cyane, bimutera agahinda, kubera ko Isimbi ndetse n'uyu mwana w'umukobwa bahuye kandi bakaba bari mu migambi yabo myiza. Imana ibasha kuba yabafasha kuba batakumva bino bintu Rugema na Fabiola baba barimo bapanga, kubera ko bashatse kuba babibashyiramo, ariko Isimbi we yarabyanze ndetse n'uyu mwana w'umukobwa niko guhita yigendera, niko guhita ataba hano mwa runo rugo. Ariko kuri ino nshuro yagarutse, hari utuntu aje kuba yatora hano mwa runo rugo, bibasha kuba byashimisha Isimbi kumenya ko afite umuvandimwe. Uri kumva ko afite ibintu byinshi byo kuba yamubaza, ariko Fabiola we ntabwo byigeze bimushimisha na gatoya kuba Isimbi ndetse n'uyu muvandimwe we bagiye kuba bahura, kubera ko bahuje ibitekerezo, kubera ko badashaka kuba bagambana, kubera ko badashaka kuba bafata. kwifatanya na Fabiola ndetse na se mu migambi yabo mibi cyane, kubera ko Fabiola na Rugema bafite imigambi mibi yo kuba bakica Iribagiza ndetse na musaza we. Ariko kuri ino nshuro Isimbi we afite amatsiko yo kuba yamenya byinshi kuri uyu mukobwa, niyo mpamvu yamukuruye akajya kuba yamwiganiriza. Ariko Fabiola we ntabwo yari abyishimiye, kubera ko baganiraga bavuga kuri Fabiola bakavuga ati: "Mwebwe mwumve mugomba kuba mwaganira buri kimwe cyanyu cyose, njyewe ntihagire ikintu mumvugaho." Fabiola rero ni umujinya mwinshi yari afite ukomeye cyane, kubera ko Isimbi yari atangiye kuba yamenyana n'uyu mwana bahuje umutima, kubera ko uyu mwana afite umutima muzima, ntabwo yarerewe hano mwa runo rugo ngo babashe kuba bamwanduza ingeso mbi. Mwabonye ko na Isimbi yagiye akagaruka yarahindutse, buri ngeso zose yari afite hano mwa runo rugo yarazicitseho, kubera ko yari afatanyije nabo gutoteza Iribagiza. Ariko ubu niwe muntu wa mbere ukunda Iribagiza. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, ahandi hantu itangiye kuba yaryoha, kandi ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonamo hano muri ino filimi, kubera ko twamaze kubona ko ibya Rugema ndetse na Fabiola bo ibyabo bo bitaraza kuba byagenda neza, kubera imipango bapanze iri kugenda ipfuba, ntabwo biri kubasha kuba byabahira, kubera ibintu byinshi bagenda bapanga biri kugenda bipfuba. Uri kumva ko rero ari ibintu byiza cyane Imana iri kugenda ikora, kuba Rugema ndetse na Fabiola bari bashatse kuba bakica uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, ariko kuri ino nshuro akabasha kuba yarokotse. Urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba noneho na musaza wa Iribagiza agiye gutangira kuba yahiga uyu mugabo ni Rugema, kubera ibyo yamukoreye, kubera ibyo yakoreye umubyeyi we bitari ibintu byiza cyane. Kandi twamaze kubona ko na mama Iribagiza akiriho. Uri kumva ni ibintu bishimishije cyane, kandi Rugema niwe ufitemo uruhare mu bintu bigiye kuba byakurikira. Rero nimba tubashije kuba twajyana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi wo nurangiza umanuka hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ifilimi Inzira y'Umusaraba iri kugenda irangwamo n'ibintu byiza cyane yagiye bitungura abantu benshi cyane. Ese wowe hari irihe somo wabashije kuba wakuramo? Cyusa yabagusigiye irihe somo? Cyangwa uri umwana w'umukobwa Iribagiza wari ubashije kuba yashukwa na Rugema ngo agiye kuba yamwereka mama we? Ni amasomo menshi rero abashije kuba yatambuka hano muri ino filimi. Se wowe wabashije kuba wakuramo irihe somo? Rero ni byinshi cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu, aho twamaze kubona ko Fabiola we akomeje imigambi ye, nubwo yagiraga Rugema inama yo kuba yagira Rugema yo kuba yareka imigambi afite, bakayitanga bakajya kuba basaba Iribagiza imbabazi, kubera ko babonye ko buri kintu cyose bari kugenda bapanga kiri kugenda gipfa, kubera ko imigambi yabo ntabwo iri kubasha kuba yacamo. Rero nimba nawe wizera ko burya Imana ikora byose, iyi Fabiola akabasha kuba nawe yahinduka akamera nka Isimbi, jya hasi muri comment wandikemo amena, yuko ni ibintu byiza cyane turi kugenda tubonamo kuva Fabiola atangiye kuba yagira ubwoba bwo kuba yabwira Rugema ati: "Tugomba kuba twajya gusaba imbabazi y'ibintu byose tugenda dukora, kubera ko turi kugenda dutsindwa, buri mipango yose turi gupanga itari kubasha kuba yacamo." Uri kumva rero ko ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza agiye kuba yabona amahoro, kuba Fabiola atangiye kuba yacika ine kuri Fabiola ndetse n'uyu mugore mama Kanyana. Jya hasi muri comment ubashe kuba wakitubwira kugira ngo tuze kugisoma ibintu bimeze neza. Rero ni ibintu byinshi cyane turi kugenda tubonamo hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi biri kugenda bishimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Se wowe hari isomo ibashe kuba yagusigira? Kubera ko ari ibintu byinshi twamaze kuba twabonamo. Rero nimba hari isomo iyi filimi ibashe kuba yagusigira, jya hasi muri comment ubashe kuba waritubwira kugira ngo dukomeze kuba twakora filimi yacu tuzi ko hari abantu badukurikira. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ni byinshi cyane tugiye kugenda turebera hamwe byabashe kuba byaranga filimi yacu, biraza no kuba byaranga episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko twamaze kubona noneho ibintu byiza cyane byagumye biranga iyi filimi yacu. Uyu mukobwa Iribagiza yari atangiye kuba yakongera kwizera Rugema, ariko Imana yabashije kuba yakora ibitangaza bikomeye cyane byo kuba yazana Kamarade muri ino filimi, akaza guhosha iyi ntambara ya Iribagiza ndetse na Rugema, kubera ko Rugema yari yapanze kuba yakica uyu mukobwa Iribagiza, ariko kugira ngo amwice yamushukishije ko agiye kuba yamwereka mama we. Kandi ibi si ibintu byiza cyane, si ibitekerezo byiza Rugema yarazanye. Iribagiza yari amwizeye, abizi neza ko Rugema ari umugome, atabasha kuba yamwereka mama we nk'uko yari abimubwiye. Rugema kugira ngo yerekane mama Iribagiza byava kure, kandi twamaze kubona nubwo Fabiola ko babana hano mwa runo rugo amugira inama, nawe yamuhishe ko mama Iribagiza akiriho atazi n'iyaba. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye gukomeza kuba yaryoha kuba Iribagiza. kabisa arimo arahiga mama we, kandi Rugema akaba azi ahantu ari ariko ntabashe kuba yahamubwira, ahubwo agashaka kuba yamutega imitego kubera ko bari bapanze kuba bakica Iribagiza. Yari yashatse abantu bagomba kuba bakica uyu mukobwa Iribagiza, ariko babicishije mu zindi nzira zikomeye cyane, kubera ko Rugema yari yapanze kuba bagenda ngo agiye kuba yamwereka mama we akagenda. Nuko yari yatumiye amabandi mu nzira baraza kuba banyuramo, akaza kubashimuta, bamara kubashimuta bakabajyana mu ishyamba, Iribagiza bakamwica, Rugema we bakamufata bakamuboha, bakamukatagura mu maso n'urwembe kugira ngo berekane ko Rugema nawe yari arahohotewe, nawe yari agiye kuba yakicwa, ariko Iribagiza we yamaze kuba yakicwa. Nuko bakajya gutabaza, bakaza bagafata ibyo bisambo cyangwa ibisambo bikiruka bikigendera kugira ngo Rugema azatabarwe, bagira ngo Rugema ni umuntu mwiza cyane, kumbe Iribagiza bamwishe. Ubwo ngo bari kuba bagabanyije igihombo bari kuzahura nacyo cy'uko Iribagiza agiye kuba yabarega mu nkiko Rugema ndetse na Fabiola. Rero uri kumva ko aribwo bwoba bafite, kuba musaza wa Iribagiza we atazi ukuri, we ntago bamwica, nta kimenyetso na kimwe bashaka kuba bamwereka. Kuba bakica Iribagiza nta kintu byaba bibatwaye, kubera ko musaza we nta kintu na kimwe azi nyine, ntago yibuka buri kimwe cyose, ariko Iribagiza twamaze kubona ko yamaze kuba yakibuka. Rero nibyo bihangayikishije Rugema na Fabiola. Se ibyabo biraza kuba byahira hehe? Nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, rero ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye muri comments ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo ubonamo filimi zawe y'umusaraba, kubera ko ni ibintu byinshi cyane turi kugenda tubonamo hano muri ino filimi kandi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane turaza kugumya turebera hamwe, aho uyu muryango wo kwa mama Cyusa wo wari wishimiye ibintu Iribagiza agiye kuba yacamo, ubuzima Iribagiza agiye kuba yacamo. Buri wese ari kugenda avuga icyo agomba kuba yabwira mama Iribagiza, ariko ibyabo ntabwo byigeze bicamo neza. Imana yabashije kuba yatabara nyine Emile na Kamarade, mwamaze kubona ko bo bibuka buri kimwe cyose, kandi Imana ibasha kuba yabakoresha kugira ngo babashe kuba barokora uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, yuko ntabwo ari ubwa mbere bamukijije no kugira ngo anywe umuti wa mbere. Ni bano bana b'abahungu babigizemo uruhare, Emile ndetse na Kamarade na muzeyi papa Kamarade. Mwabonye uburyo yagiyemo hariya kwa Iribagiza, ajya kuba yarwanira Iribagiza, ajya gushaka ibimenyetso, aremera mu muzamu kwa Rugema, ariko kugira ngo azabashe kuba yavura Iribagiza. Ni Imana byose yabimukoreshaga, kandi twamaze kubibona ko intego ye yagezweho. Rero nimba wizera Imana, ukaba uzi ko ikora ibitangaza igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko ni ibyishimo gusa kuba Iribagiza noneho yabashije kuba yakibuka buri kimwe cyose, akibuka ko afite mama we, kandi akaba yaragiye kuba yamureba, uretse ko Rugema yari ari kumurindagiza, ariko amaherezo azamubona, kubera ko ukuri niko gutsinda, kubera ko Fabiola ndetse na Rugema bakomeje kuba bahisha amabanga uyu mwana w'umukobwa. Urumva ko ari ibintu byiza cyane biri kugenda bigaragara hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi twamaze kubona ko Rurangirwa musaza wa Iribagiza nawe yagize ibyishimo bikomeye cyane kuba uyu mwana w'umukobwa yari amuzaniye ukuri, amubwira ko mama wabo akiriho. Nawe se ari wowe wakora iki? Rero jya aho hasi muri comment utubwire iti filimi yacu ubona ibimeze bite, yuko hano niho habasha kuba hatambukamo n'ibitekerezo mugenda mutanga.